Ara Betel TV. Mu kiganiro umushumba w'amatorero Betel mu Rwanda Apotre Nkurunziza François yagiranye n'imirasire.com kuri uyu wa kane tariki ya mbere Nzeri 2015 aho yasobanuraga by'umwihariko igiterane Harvest Africa itorero Betel ritegura kizaba muri uku kwezi kuva tariki ya 7 kugeza ku tariki ya 13 Nzeri 2015 yagize ati iri jambo Harvest Africa byaturutse muri Yohana ibice 4 aho Yesu abigishwa be basanze yaroraganira n'umusamariya kazi hanyuma bagarutse baragiye mu mbara bari bavuye mu mugi gushaka ibifungurwa noneho bamusanga yaroraganira n'umusamariya kazi amubwira iby'ubwami bw'Imana. Yesu rero aza kubabwira ngo ni munamure imitwe yanyu murebe imirimo ireze ibisarurwa bireze ngo nimujye muvuga ko hasiga amezi ane ngo kugira ngo igihe cyo gusarura kigeze tari kugenda babwiye uhereye ubu imirima igeze ku isarurwa. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 4 uhereye ku murongo wa 35 ukageza ku murongo wa 38. Aha niho avuga ko imirima ireze ibisarurwa bireze. Arahandira mu butumwa bwiza bwa Matayo yavuze ngo ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Nimusabe nyiri ibisarurwa ariwe Yesu ariwe mwami ariwe mana yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Kandi iyo ikirirangiye ibisarurwa bitahunitswe bikavana mu mirima imvura ikazabisangamo birangirika. Uvuga ngo rero na Afrika rero iyo urebye ubu urabona ko Afrika yiteguye rwose guhindukira Yesu Kristo. Kandi ikintu navuga nuko Imana yashize kuri buri gihugu cyose impano y'umwihariko, Imana yashize kuri buri kontinenti yose impano y'umwihariko mu mpano zindi Afrika ifite. Uretse kuba ari Afrika ari kontinenti ifite impano yo kuramya no guhimbaza. Kuko urebye no mu mateka y'amahanga ukareba na Amerika muri domaine ya musique, muri domaine ya sport abagiye batwara ibikombe na abanyamerika b'inkomoko ya Afrika. Iyo ni impano ya mbere twabonye. Reba Kongo ukuntu yashoboye guha umugisha amahanga kubyerekeye musique, ibintu musique congolaise za rumba n'ibindi. Noneho hari iyindi mpano idasanzwe muri Afurika bose abakozi b'Imana bahurizaho, ni impano yitwa kwizera. Urebe abakozi b'Imana nka Renard Bonke umuvugabutumwa w'Umudage ahantu yahagurukiye akaba icyamamare mu by'ubwami bw'Imana ni muri Afurika. Afurika ni kontinenti y'ukwizera. Nuvuga ngo ibintu byinshi bikorwa muri Afurika mu buryo abantu bavuga bati ese ni gute hano i Burayi waje kuvuga ubutumwa ibitangaza n'imenyezo twumvise Imana yakoresheje muri Afurika ko tutayibona hano. Ni kubera ko Afurika ifite impano yo kwizera, atari kuvuga ngo ni ibicucu, atari kuvuga ngo bizera icyo ari cyose, ni uko Imana yabahaye iyo mpano yo kugira umutima ufungutse ku bitumwa bwiza. Rero uyu munsi rero Harvest Africa impamvu navuze ko ifite umwihariko nuko duhagurutse gucalenjinga ibyo binyoma bya Satani bivuga ngo nta biterane binini bizigira bikorwa, nta mirimo y'Imana ishobora guhindura imbaga y'abantu bakakira ubugingo bushasha kiretse habonetse abazungu bazana amafaranga, bazana ibikoresho, bazana uburyo. Rero uyu munsi twabwaga tuti twebwe abakozi b'Imana b'Abanyafurika duhagurutse gukora icyo bita network y'abakozi b'Imana mu buryo tuzahaguruka Afurika tukamenya ko imbere y'Imana turi responsable y'imitima y'Abanyafurika ariwo musaruro, hanyuma Imana ikagaragaza yuko Imana muri twe yihagije kwironkera provision, kwironkera ikintu icyo ari cyo cyose. Hanyuma ikintu nacyo cy'umwihariko ni uko itazaba gusa ihuriro ry'abanyarwanda bakozi b'Imana ndetse n'abakozi b'Imana bo mu yandi mahanga, ahubwo azaba ariho niyo dimension n'urwo rwego rw'ubutumwa bwiza n'amasezerano yabo aribyo bita ngo mugende mubwire ubutumwa bwiza abari bose dore ibitangaza n'imenyetso bizaherekeza bizera. Ibi rero Harvest Africa bizagaragara, ibirema bizagenda, impumyi zahumuka, abatumva bazumva, abafite ubumuga butandukanye bazakira, ndetse n'indwara abaganga basezereye nazo ubwazo zizakira,
kuko ni ibintu byakoreshe mu bindi bihugu rero ntabwo imana irobanura ku butoni imana irakuri cyacu imana igifite umugambi mwiza ibyo yakoze ahandi iraza kubikora hanyuma ibyo biraza gutandukana rero nibiterane bidasiga impact mu buzima bwanyu atari kugusa ko abantu bahuye ariko wabaza ngo imana mwarayibonye abantu bashaze kuba honest bashaze kuba honest ntabwo kubiye kubayibonye ariko muri Harvest Africa imana bazayibona Yesu muzima bazamubona ati naramubonye baramuhamagaye baramwiyambaje mu giterane yakoze ibi n'ibi n'ibi abantu benshi imbaga y'abantu bazumva ubutumwa bwiza mu buryo butandukanye nubwo bamenyereye kumva kubera yuko ijambo ry'Imana rizahamirizwa n'umwuka wayo uva ngo bazumva ijambo noneho nibahamagarirwa kuryizera gusa ahubwo nyiri ijambo ari we Yesu Kristo ari hamirize mu maso yabo mu buryo iryo bazumva bizava mu kanwa k'abakozi b'Imana Imana izabikora mu maso yabo Harvest Africa izaba igihe cyose buri mwaka ariko noneho ikaba ishobora kubera mu gihugu icyo ari cyo cyose mu bantu bazaba bamaze kujoininga cyangwa kwinjira muri iyo network kuko Harvest Africa ni network y'abakozi b'Imana bo muri Afrika bo mu matorero atandukanye bahuje imbaraga kugira ngo buri gihugu iyo habaye umurimo w'Imana wo kushira hejuru izina rya Yesu bamenye ko bafite bene data bafite abavandimwe bashobora kwiyambaza muri uwo murimo kabone yuko badasangiye igihugu ariko bafite vision y'ubwami na niyo mpamvu rero Harvest Africa itangiriye hano mu Rwanda vision ivutse hano uburyo buzakoreshwa bw'amafaranga n'ibindi ni uburyo bw'abanyafurika ntabwo ari nta muzungu arimo nta munyabura yarimo nta munyamerika Apotre Nkurunziza Francois bamubaje abakozi b'Imana bateganyijwe kuzitabira mu giterane cya Harvest Africa yabasubije muri aya magambo umushitsi mukuru dufite twiteze na niwazigisha muri biya biterane byo kuri Petit Stade uhereye tariki 11 12 13 mu kwikenda uva mu kwezi gutaha numukozi w'Imana yitwa Bishop Zakari Kakobe muri Tanzania Dar es Salaam akaba ari umukozi w'Imana Imana ikoresha mu mahanga menshi n'ubu muri umwanya turavugana ari warakora ibiterane muri Holland uyu mwanya ari muri Holland ari ibiterane binini cyane bakunze kwita crusade hanyuma azava muri Holland aza hano mu Rwanda azava mu Rwanda ajya mu biterane binini muri Canada uvuga ngo numukozi w'Imana azi mu rwego rw'amahanga kubera ko Imana yamuhaye impano y'ijambo ry'Imana rihamirizwa n'ibitangaza n'ibimenyetso ibyo twita miracles and healing rero uwo azaza ariko hari abandi nabo bazaza baturuka muri Kenya hari uwo witwa Bishop Margaret Wangari ni umudamu nawe wubashwe yewe muzi mu butumwa bwiza kuva mu 1985 urumva imyaka ishize namumenye mu 1985 kandi yari umwari yuzuye umuriro w'Imana Imana ikoresha imirimo ikomeye narabibona n'amaso yanjye uwarakuze afite inararibonye mu Imana akuriye amatorero hariya muri Kenya nawe azaza mu bashyitsi bakuru hari n'abandi bakozi b'Imana hari uwitwa Bishop Wanjara wo muri Kenya umukozi w'Imana yitwa Reverend Peter Waweru abo rero nibo twiteze ko bazaza bava muri Kenya hanyuma hakaba ariho nakoze Imana bazava i Burundi tuteza abantu bagera kuri 13 bakozi b'Imana hari abakozi b'Imana bazava muri DRC muri Congo abaturanyi n'abantu babakambwe n'abantu bakuze no mu myaka bakora Imana kuva mu mwaka wa 1970 umva ni kera bakuriye imirimo y'Imana ikomeye muri Congo nabo bazaba bari kumwe natwe delegation muri kongeze ishaka kubigeza ku bantu 10 gutyo hanyuma hari abakozi b'Imana bava muri Cameroon bazaza kwifatanya natwe ntago bazaza gusa ngo nabo bicare kubera ko hano kuri Bete nubwo igiterane kinini kizabera kuri stade Petit Stade Amahoro hano kuva itariki 11 kugeza kuri 13 ariko bizaba byatangiye mbere itariki 7 hano
hano itariki 7/9 itariki 8 itariki 9 itariki 10 iyo minsi hano kuri Betel hazari biterane buri mugoroba biyowe nabo bakozi b'Imana baza baturutse hanze hanyuma kumanywa hazaba hariho amahugurwa y'abakozi b'Imana bo muri Betel n'amatorero yandi yo mu Rwanda ndetse n'abakozi b'Imana bari muri amadelegation aturutse mu bindi bihugu hanyuma nimugoroba akabiterane bya bose aho abantu bumva ubutumwa bwiza indwara igasengerwa ndetse n'ibindi bibazo k'umuntu ntabwo afite ibibazo by'indwara gusa umuntu akene intervention y'Imana muri domaine zose z'ubuzima bwe hanyuma akaba ari ikintu cy'umwihariko kizaba muri Harvest Africa hazaba Harvest Africa Women Conference kuwa gatandatu itariki 12 uhereye saa 2 n'igice za mu gitondo kugeza saa 6 hano hazaba ariho conference y'abadamu n'abari izaba iyobowe n'uriya mukozi w'Imana Bishop Margaret Wangari kugira ngo bamuvomemo ubunararibonye afite bamuvomemo experience afite muri w'Imana nawo abatere ingabo bitu abapuse abahe abakundishe umuhamagaro w'Imana nimumve gusa ko abagabo ari bashobora kuzamurwa n'Imana ko Imana iterobanura ku butoni cyangwa ku bitsina ko n'abagore nabo bashobora guhagarara Imana ikabakoresha ikabaha impano kuva saa 2 za mu gitondo n'igice za saa 6 ni conference yabo kandi turizera ko uriya mudamu umukozi w'Imana utuka muri Kenya Margaret Bishop Margaret Wangari bazamuvanamo umugisha